Basohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwese abantu munkurikirana aho muherereye hose, mwe munyereka ko turi kumwe, mukunda ibyo mbagezaho. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Hanyuma abaje ari ubwa mbere kuri birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu uba ufite urugendo ariko ugiye nko mu kintu cy'ingirakamaro, ni ugushaka ibyangombwa, wenda waranabigerageje ariko ukajya ubona ntubura utuntu twitambika ngo ntubibone. Aha ngaha hari ubwo ushobora kubwira umuntu utari ko uzi ko mfite urugendo mu gihe kiniki, akakubwira ati okay. Hari nubwo akubwira ati Imana muzabane, Imana izagendane nawe kumbi akabikubwiza ururimi ariko mu mutima we ntabihari, hari kuvuga ngo hey, nawe se agiye ahangaha, reka nze nkwereke. Ugasanga ntabwo uzi ukuntu abyishe, harimo abazinga urugendo rwawe, ugasanga ibyangombwa urabibonye ariko ku munota wa nyuma ntiyabuze akantu gapfuye, bakakubuza kugenda cyangwa se ukagera no ku kibuga cy'indege da bikanga, kandi ubone ibintu byose byari biri ku murongo. Yewe wasize unasezeye, nimba ari akazi wari ufite wagasezeye, ariko ibyo ugiyemo nta nubwo bikunze. Kubera iki? Kubera wa muntu. Hari ubwo byanga kuko Imana iba itara gusinyira kujya aho hantu. Ushobora kubona ibyangombwa byo kujya aha hantu, ukabona n'amafaranga y'urugendo, ariko Imana itaremeza kujyayo. Burya hari aho Imana idushaka, hari aho twebwe twifuza, ariko yo hari aho idushaka. Iyo uvuye aho igushaka rero ukajya aho wifuza, byanze bikunze uhagirira ibibazo. Biba byiza iyo umuntu arindiriye akajya aho Imana imushaka, ariko kandi nanone ntabwo ari igihe cyose biba, ntabwo ariko ahantu hose tugerageza bikanga ariko Imana ibitaha dushaka. Hari nubwo biba biva ku migambi y'abana b'abantu, wenda ngo hakabamo nk'uko guhemuka, umuntu akaba yakuzinga cyangwa se akakuzingira gahunda runaka mu buryo butandukanye. Aha ngaha rero ukuntu bigenda cyane cyane ku bantu b'ibyangombwa basaba akazi, se ku muntu ufite ikintu asaba undi muntu ariko ukabura icyo kintu, ubona bitunguranye kandi ubona wagikozagaho imitwe y'intoki. Aha rero ufata indabo zo ku giti cyera amapapayi, kigi giti cy'ipapayi, ariko hakoreshwa ipapayi y'ingore kuko ipapayi y'ingabo buriya ntabwo ijya igira imbuto. Oya, hera iy'ingore. Ipapayi y'ingabo igira indabo ariko nta mbuto zijya zizaho. Byiza gukoresha iyera imbuto, niyo ikoreshwa ariyo y'ingore. Ufata indabo zayo ukazisoroma, ukagenda ukazisekura cyangwa se ukazisya, wamara kuzitunganya cya gikatsi cyazo ubonye, ugafata isabune iyo ari yo yose. Ushobora gufata iyo gukaraba, ushobora gufata ihumura cyangwa iyo gufura, ushobora gufata iy'amazi, harimo abakaraba isabune z'amazi, ikitwa isabune icyo ari cyo cyose, kandi umuntu asanzwe akaraba. Gusa hari igihe uvuga isabune yanjye ntabwo nayangiza, ukoresha iyo gufura, ukoresha isabune iyo ari yo yose, ukaza kubivanga. Sinaberetse se inshuro nyinshi cyangwa sinababwiye uburyo bakoramo isabune. Abatabizi bashyashya, ufata iyo sabune ukayishyira mu mazi ashyushye nk'iminota 30 iba yarangije kuyenga, amazi makeya. Hanyuma ya sabune ukareba akantu yihondesha, iba yoroshye, bimeze nk'agatsima. Ni amazi make ari bucengere muri ya sabune bigahwana, ntabwo ari ngombwa gushyiramo amazi menshi. Hanyuma ugashyiramo na cya gikatsi cya zandabo ucanye, birumvikana. Warangiza ugashyiramo n'umunyu uwo ari wo wose, ukabyegeranya ukabihuza neza, none ukabishyira nko mu gasorori. Niyo byaguma bitose ntacyo, ubundi isabune yumuka kubera ko irimo amapowder chimique atuma yumuka. Aha ngaha rero ni umuti w'umwimerere dushaka, nta kindi kintu turi bushyiremo. Warangiza kuyishyira nko mu gasorori
ukayireka bikivanga nyine ka gasorori wavangiyemo, ugafata akandi gasorori gashyashya ugashyiramo ingufuri nshyashya irimo n'ifunguzo, warangiza ugasukaho ya sabune wakoze ukayireka ikamara iminsi itatu. Iminsi itatu yarangira ukajya ukaraba ya sabune ugiye hahantu, nibura ariko ukatangira kwikaraba mbere h'iminsi irindwi, noneho wajya ujya kujya nka hahantu ukayikaraba, ubona impinduka pe, ubona ibintu biri kugenda bikunda, twa dutego turi kugenda tuvamo. Hanyuma ya sabune ushobora no kubona ibyo washakaga ugakomeza ukayikoresha, ya ngufuri ukazayihanagura ukayibika nk'ahantu nta kintu ishobora kuba keretse iyo yagiyemo amazi nibwo yangirika. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.